Reka mbasuze kandi mifuze gukomeza kugira ibihe byiza. Nanabaye ikaze muri episode ya 7 y'inkuru yacu, aho duherukana magaze mu muhanda ndimo ndareba nk'uwari ibiryo by'umwana kubera isoni nyinshi nari ntewe na Louise, umukobwa mwiza koko nari niyemeyeho birangira nyemeje. Nta kintu kibabaza mu buzima kanashingura umutima. Jima dukomereza inkuru yagira ati: nkigera home nahise mfungura WhatsApp ngo mbwire Eva ibintu bimbayeho. Message ya mbere namwohereje yagiraga iti: umva bro, uzi ibintu bimbayeho noneho? Eva nawe ati: ibiki se kandi petit frère? Ubwo nanjye ni man ndasebye noneho bitavugwa. Ubwo Eva nawe ahita ambwira ati: none se man mbwira bigenze bite? Ushaka kuvuga se ko wa mubebe mwari mugiye guhura agupinze? Ubwo maze nanjye ni iyaba ari ukumpinga gusa sha bro. Ubwo Eva nawe ahita ambwira ati: man mbwira tobora umbwire bigenze bite? Ubwo maze nanjye ni bro, nyine ngeze handi twari twumvikanye guhurira, ndategereza nk'amasaha abiri yose tu. Ubwo Eva ahita ambwira ati: sha ndumva wakubititse kabisa, ndabyumva nyine wategereje maze ntiyaza tu, pole kabisa. Ubwo maze nanjye ni wanyumvisha ariko bro, nyine yaje kuza ndi hafi yo kwigendera. Ubwo aramenya ansangaho nari nicaye turasuhuzanya. Ubwo maze baby mubwiye kugira icyo yaka, yakaji mwana yonyine. Ubwo Eva nawe ahita ambwira ati: ko numva sari umwana mwiza ahubwo bro, ubwo susebye ute? Ubwo nanjye ni mani sinzi ukuntu ryaje kuncika mwiyemeraho. Nuko Jima akomeza atubwira ati: Eva nakomeje kumbwira uko byagenze kose nk'uko nyine namwe mwabyumvishe muri episode ya 6. Nuko Eva ahita ambwira ati: mani iki nicyo gisebo cya mbere numvishe mu buzima kibayeho walahi, kandi mani mora nkubwira ibintu byo kwiyemera kwawe. Ubwo nanjye ni bro, wikomeza kumbwira gutyo pe, nanjye ntabwo nari nzi ko rwose ni amafaranga 8,000 mfite mu ikofi. Ntubizi se ko ejo twari twahembwe bro? Ubwo Eva nawe ahita ambwira ati: none se nanjye utangiye kunyiyemeraho bro? Ubwo Eva numvise atangiye kubizanamo ibintu by'imikino mpita amubwira ni genda wa mudage we, ahubwo ndicuza n'igitumye mbikubwira. Ubwo ahita ambwira ati: none se man bro, ubundi wabonye iyo modoka ariye cyangwa ni agatirano? Ubwo nanjye ni: none se nari kubibwirwa n'iki bro, ko nta mwanya nigeze mbona wo kubimubazaho? Eva ahita ambwira ati: ako man ni ukwitondera uriya mwana, abakobwa beza ubundi rwose nta bintu byahatari baba bakora byatuma binjiza amafaranga menshi ku buryo wakuramo imodoka man, ucunge neza wakinwe wasanga ari beach. Ubwo maze nanjye mu mutima ni: kandi koko akenshi usanga abakobwa beza baba bakora nko mu bigo by'itumanaho, ku mateleviziyo cyangwa se ku maresebusiyo y'amahoteli, gusa ariko abakobwa beza bo rwose batunzemo modoka nta kintu bakora, akenshi ubusanga ubundi barazihawe n'ibisaza cyangwa ugasanga byaranyuze nko mu zindi kata. Ubwo nahise mbwira Eva ni: sha bro, yaba ari indaya yaba ari iki, ni ukuri rwose njye namuzinutswe kabisa, ndumva nanatinyuka no kongera kubonana nawe. Eva nawe ahita ambwira ati: bro wivuga gutyo Jimmy, wowe banza ujye umuvugisha kuri telefone, niwumva we ntacyo bimubwiye rwose nawe bizagenda bigushiramo. Ubwo muri ako kanya nyiri gucata na Eva, Louise yahise anyandikira ati: Jimmy wageze mu rugo s'amahoro? Ubwo Jimmy ati nanze kumusubiza nkomeza kwicatira na Eva. Ubwo mpita nohereza Eva message Louise anyoherereje. Ubwo Eva nawe ahita akomeza kunyumvisha ukuntu kwita mukatira byaba ari ibintu bya feke cyane. Ubwo hashize iminota nka 15 Louise arongera amamagara, ubwo mpita mukupa, ndangije mpita mwohereza message kuri WhatsApp mubeshya ko cyagiye dutandukana, nahise njya kureba boss wanjye ubu ngubu ndi mu biro bye. Jima ati: mu by'ukuri numvaga ntari muri mood rwose yo kuvugana na Louise. Ubwo nkomeza kwicatira na Eva. Nka nyuma y'indi minota nka 20 nahise nandikira Louise message mubwira ko ubu ngubu ndi libre nta kibazo twacatinga. Mu by'ukuri naje kubona ko ibyabaye byose rwose Louise nta kintu bimubwiye, ndetse kandi ko nta kintu byigeze bihindura ku mubano wacu cyangwa se uko twari dusanzwe turi kuganira. Ubwo kandi nari naramugejejeho icyifuzo cy'uko twakundana, ariko buri gihe uko nabimubazagaho yahoraga ambwira ko yumva atari ready yo kujya mu bintu byo gukundana. Jim ati: nibutse ko yari yarambwiye ko azansubiza nyuma yo guhura. Ubwo maze nangira kwiyumvamo ko yanciye amazi, rimwe na rimwe rwose nkajya numva ntari interesi yo gucata nawe, ariko mu by'ukuri rwose naramukundaga birenze. Louise twakomeje kujya tuganira kuri Facebook na WhatsApp, ari nako tuvugana kuri telefone, ariko nta munsi n'umwe bwiraga atansabye ko nazamusura kwa Grand Mary we. Louise yahoraga ambwira ko ngomba kubanza nkamusura nawe akazabona kunsura. Ubwo Jim akomeza atubwira ati: mu by'ukuri uriya munsi wari waranteye ubwoba, ntabwo byari gutuma njya iwabo kumusura, nahoraga niyigize iminsi nyuma, ari nabyo rwose byaje gutuma afata umwanzuro wo kuza kunsura mbere kuko yari hafi gusubira ikibuye. Jim akomeza atubwira ati: ubwo Louise yaje kunsura ari kuwa 6 asanga namwiteguye. Ubwo twese tubwira n'ukuntu twari dukumburanye cyane. Ubwo uwo munsi ni nawo rwose yaje kunyemerera ko twakundana biriseriye, bitari bimwe by'aba girlfriend n'aba boyfriend. Ati: icyo gihe rwose byarangiye dukoze n'urukundo, mu by'ukuri Louise niwe mukobwa wanshimishije mu buzima. Ati: sinzi niba impamvu ari urukundo nari mufitiye,
Ubwo tumaze kuva muri dushe twarambaye maze twicara ku buriri turiruhutsa ndanyije mba ndamubaje ni harya uzasubira ku kibuye ryari. Ubwo Louise nawe ati uragira ngo se nikera sheri nejo bundi rwose kuwa mbere. Ubwo nanjye ni a kwari vuba cyanera uzategeranya bugo gose. Juma akomeza atubwira ati iki kibazo nkimubaza nagira ngo numve niba hari ikintu ari buvuge ku modoka nari nabonye. Ubwo Louise nawe ati naba ndi gutega iyi kise kandi nifitiye imodoka yanjye. Ubwo maze nanjye ni nagize ngo nyine ni ya mukecuru wawe nyine naba yagutije. Ubwo Louise ati wapi tu ni gift bro yamaye kuri anniversary yanjye. Ubwo maze nanjye ni bro wawe shashobora kuba ari umuntu ukomeye hari none se baby ntagwaniza phone nkareba amafoto ye. Ubwo maze Louise ahita aseka arangije barayimereje. Ubwo maze mu gufungura galeri mitamera kudufoto twanjye tubiri yari yaradownloadinze kuri Facebook. Jima akomeza atubwira ati mu byukuri rwose nese numva nishimye ukuntu. Ubwo ngeze ku yindi mba ndamubaje ni uyu se kandi ninde ko musa. Ubwo Louise nawe ati sha nyine uwo niwe bro wanjye. Ubwo maze ndakomeza mba nguye ku yindi ndanyije ni burya se ufite n'umwana. Ubwo Louise ati reka reka ako kana nyine naka bro wanjye nari mfashe. Ubwo maze ndakomeza ndamanuka iyakurikiwe none none yimaze nk'iminota 2 ndi kuyitegereza. Ubwo ndanyije nihanagura mu maso ngo ndebe neza koko nibyo ndi kubona ari ukuri. Ubwo ndanyije ndamubaza ni uyu se ninde. Ubwo Louise nawe ati sha nyine uwo ngo n'umugore wa bro wanjye. Ubwo maze nanjye ni yitwa ndese. Louise ati a yitwa Grace. None se baby kubonye iyo foto ukikanga hari ahantu waba umuzi. Ubwo ndamubeshya ni birasa naho nyine ari ahantu umuzi Gisenyi. Uwo mugore wa Louise amaze kugenda birumvikana nagombaga kwa updating my only one best friend nagiraga ari we Eva. Ubwo nyimara kumubwira ukuntu byose bimeze abarambwiye ati eh bro Grace ko numva ari kugukurikirana cyane. Ubwo nanjye ni shamani byancanze kabisa. Ubwo Ivana wati ariko humura mani niba koko Louise gukunda byanyabyo ibintu bigiye kwita bikemuka nko mu kanya nkako guhumbye. Ubwo maze nanjye ni bro bikemuka se gute giruta ahubwo ubu ngubu agiye kwita shyira ya mafoto yanjye hanze maze baby wanjye yitangatira mwana. Ubwo maze Eva ita ncuka ati nyine shaka kandi gatoto uzamusimbuza bro. Ubwo maze nanjye ni Eva nakubeshye izina ry'Imana Louise nankatira na wundi mukobwa nzongera kwiteza. Ubwo Eva itambwira ati sha cyakoza byo yabagukuye amata ku munwa kabisa. Louise niwe mukobwa uhagaze byose ufite mu buzima bwawe. Ubwo maze mitambwira ni sha si ibyo gusa ahubwo mwandura mukobwa dufite na gahunda yo kubana. Ubwo Eva itambwira ati mani ihangane rero gerageza umwibagirwe ndabona ibyanyu byarangiye. Ubwo nanjye ni umva bro nukuri sinshaka kubura Louise pe ikintu cyose garasa azanyaka pe nzakimuha ariko simbure Louise. Ubwo Eva itambwira ati mani niba Louise koko atari Grace wamwohereje ibintu bigiye kwita bikemuka. Ubwo nanjye nibikemuka gute se bro? Eva ati wowe bipowe utegereze iminsi mikeye ikizajya kiba cyose ugiye itumbwira nzajya mpita nkubwira icyo gukora. Ubwo nanjye nisaba nari bi bro asante. Ubwo jima dukomereza inkuru agira ati Louise yageze iwabikibuye. Ubwo nijoro barampamagaye ati sheri bite. Ubwo nanjye nisaba baby wageze yamahoro. Ubwo Louise ati nageze yamahoro baby ariko nyine hari ikibazo. Ubwo maze nanjye ni ikihe kibazo se kandi my love? Louise ati baby mbwiza ukuri we na Grace n'ahantu muziranye. Ubwo mita numva icyo ba mu mutima ni sinakubwiye se ko twahuriye muri karitsiye ese ubu ni nukubera icyo uri kubimbaza? Louise ati nyine Grace na wabonye amafoto yawe mbonarikanze pe ndi kumva ari ikintu uri kumisha kuko ukuntu bimeze pe ndabona atari uguhura muri karitsiye gusa ibyanyu. Ubwo nahise mpinda umushyitsi ndangije ni umva baby bumwupiye gatoya mbanze nitabe bosi ndaje mite nkubwira. Ubwo Louise ahita kupa jima ati mu byukuri nashakaga kugira ngo mbanze ngire icyo mbaza eri profeseri Eva maze nyitangira kumwandikira kuri WhatsApp. Fone yanjye ibirongo irasonye yari namba nafite muri telefone yanjye yari impamagaye. Ubwo mukuyita bati Jimmy ndakeye ko yamenye uwo ari we ndagira ngo uve inyuma ya Louise nutabikora birakubera ibibazo bikomeye cyane. Ahita yongera ati ariko ubwo bundi wumvisha ibyo nshatse kukubwira Jimmy. Ubwo ngiye kumusubiza yisa kupa message nari ngiye kohereza Eva mita nyindura ndamubwira ni Eva Grace amaze kumumagara ansaba kuva inyuma ya Louise ngo ninabikora ya mafoto arahita yashyira hanze da. Eva yisa se karangije ati ngibye ibintu rwose nari ntegereje kumva bro byarangiye ikibazo cyakemutse. Ubwo maze nanjye ni gikemutse gute se wa murezi we? Eva itambwira ati mani nyine Grace yagize ubwoba nawe nyine kuri uburyo umukanga. Ubwo nanjye ni mukanga gute se bro? Eva itambwira ati mani we muhamagare umubwire kuza aho umugabo wakora kandi kufite email ye ko nagira ikosa na rimwe akora uzahita wohereza umugabo we ya mafoto yose yajyaga kuweza kuri Facebook mu giteretana
na za message yajya gacata na Breze Breze umwe wajya gumurira muri kaka ghetto igisenyi ndetse ko rwose uzamwohereza ama message yose yo kuri Facebook agusaba amafaranga akubwira ko nutayamuha azashyira amafoto yawe ku mbuga nkoranyambaga wambaye ubusa ubwo maze nange ni mano ziko koko iki gitekereza ari kuru none se man kuzi ko phone yanjye ama message nta yarimo bayibye nayikura he koko nuko efa na wati man nyina aho ngaho ni ugomba kubera umugabo nyine ugomba kumubwira umukanga ukirinda kugaragaza ubwo bamwijwe ryawe ubwo maze nange ni sinjangira ubwo ba bros ubizi eva itambira ati ah kereka atari jimins wowe uyubonye itako ry'umukobwa uhita yibagirwa n'izina ryawe none ngo nabwo ubugira ubwo nange ni genda wa mureziwe umva se mana ahubwo turavugana dute kubizi ko nimero ye rwose umuntu yahamagaye itagicamo eva itambira ati mana ihumura rwose ngenda byizeye neza yo ngiraza gucamo subgambira yiguhamagaje se ubwo nange ni yego mane nubgambire reka nzegerageze ndebe cyakoza wenda kwicamo ubwo nibicamo neta nkubwira ubwo nese mpamagara ya nimero ya Grace kubgamahirwe numviciyemo ariko ayifata ku nshuro ya gatatu ubwo akimfata nahise mubwira ni ntukupe gra ubwo nawe ahitambwira ati mbwira ibyo ushaka kuvuga vuba vuba ugende ubwo nange ni umva gra uri muri ishuka cyane pe sinshobora gutandukana na Louise ndamukunda cyane kandi nawe arankunda ubwo nyivuga gutyo mu byukuri Grace ahise aseka cyane arangije ati umva Jimmy nakundi guhitamo wowe ufite urumva ubwo mitambwira Grace numva gra ahubwo noneho wowe ufite amahitamo abiri yonyine Grace arongera araseka cyane arangije ati e utangiye kunkanga se noneho ubwo maze nange ni umva nkubwire gara umenye ko rwose nutuma nandukana na Louise nawe urugo rwawe urahita urwibagirwa burundu ubwo Grace yaracecetse ubwo mita nongera ni umva gra mfite ya mafoto yose wajya kunyohereza kuri Facebook na za message wajya gahoreza Breze ubwo nyine nkomeza kubimubwira nkuko Eva yabimbwiye ndanje ndamubwira ni nuramuka wibeshye ugakora ikosa narimwe ugashaka kunandukanya na Louise nange nzahita nzohereza umugabo wawe mfite email ye ndetse nahakora ndahazi ubwo Grace yari yumviriye arangije ati none urumva wifuza iki Jimmy ubwo maze nange ku mutima ni wow birakoze ubwo mita kumubwira ni ndifuza kuduha amahoro ngiye na Louise tukikundanira maze nawe nkaguha amahoro ukagumana n'umugabo wawe ubwo Grace rongera araceceka bigeze nyuma ati nta kibazo rwose ndumva nacyo narenzaho ubwo mita kumubwira ni none se Louise ko ari kumbaza aho twaba tuziranye mubwire ngo iki Grace ati nanjye nyine Louise ari kubimbaza ariko nyine rebe iby'umubeshya mubwire ko twahuriye nk'ahantu tugaserera nyine bisanzwe ubwo mita mubwira ni sawa ntaribi gusa ntaribagirwa nari ngiye kugenda hari kiri nifuzaga kugusaba Grace ati oya Jimmy ibyo mwemereye birahagije ubwo ahita nankupa birumvikana nashakaga kumwaka ama certificate yanjye Jimmy dukomereza inkuru agira ati nyimara kuvugana na Grace Louise yise yongera aramamagara ati Jimmy ariko ngo wanze kumbwira wowe na Grace muziranye hehe ubwo maze nange ni Grace twari duturanye muri karitsi y'igisenyi ariko sinibuka ahantu twahuriye turaserera kuvuwa umunsi rwose twagiye duhura tukarebana yingwe ubwo Louise nawe ati cyangwa ashana umu ex wawe ubwo nange ni wapi kabisa nako kantu konyine twapfuye tu ubwo Louise yitambwira ati none se burani tubana muzakomeza mujye muserera ubwo maze nange ni oya tuzaba twarabikemuye rega si ikibazo cyatari cyatuma dukomeza kubigira inzika Louise ati okay sawa naribi Jimmy ati Louise twakomeje kujya dukomeza kuvugana kuri telefone ubwo kenshi namuhamagara akamereza Grace ngo twiyunge mbese Louise yakoraga ibishoboka byose ngo ikibazo cyacu gikemuke namubazaga impamvu kenshi nijoro baba bari kumwe akambwira yuko baba mu nzimwe ubwo nange umunsi twari twumvikanye kujya kumusura uburagezi mbere yo kujyaho nabanje gucatinga na Eva ngo agira amayida mbwira kugira ngo naza gukotorerayo ikiganiro ukuntu cyari giteye naramubwiye ni bro tondo ndajya gusura umugore mwana Eva yitambwira ati mana uzitonde rero utazashiduka wongiye kurya Grace ubwo nange ni mana uri fake urabona ko ari nabitinyuka Eva yitambwira ni erega Grace mwana aragukunda ni nayo mpamvu ahubwo ahora kwitendetseho kuri yakwinaganitseho nuramukugezeyo Louise akibeshya agasohoka azahita guta muri teke ndakurahi ubwo numva akomeje kubishyiramo joke nyinshi bitabwira ni genda wakinuwe urumva natinyuka kongera gukora amakosa nk'ariya na Grace koko nuko Eva ati umva mani ka Louise na kana keza pe kandi karagukunda ntuzatume kicwa n'agahinda ubwo nanjye mitabwira ni shaman nanjye nukuri ndamukunda pe ni nawe rukundo rwo yinigeze ngira mu buzima bwanjye ibindi byose wabonaga byari imikino Eva itaseka aranjije ati umva mani uzibuke kuzana certificate yawe murezi ubwo mita mubwira ni nimba nuko nyizana Louise adahari nzahita mbikora tu Jimmy akomeza tubwira ati nakomeje kuganira na Eva kugeza nko mu masaa 5
ubwo burira buracya mu gitondo nabanje kubikuza kimwe cya kabiri cy'umushahara nari nahembwe ubwo mita nerekeza ku kibuye. Nageze mu mujyi nko masaha 8 gutyo ubwo Ruiza itaza kumfata muri benzi ye ubwo tugenda tuganira mubwira ukuru rwose nari mukumbuye ndetse n'ibindi byinshi. Juma komeza tubwira ati mu byukuri tukigera muri sono nashobora kubasobanura ukuntu yari iteye. Naricaye Ruiza itahamagara Garasi wari uryamye abaraje. Garasi akiva mu cyumba mbonye arisetsa ariko nyine ukabona ko bitari kumuva ku mutima. Ubwo Garasi baraje aransuhuje akimara kwicara Ruiza baravuza ati ubuse koko nimwanshimira ko ntumye mwongera kubona nawe. Ubwo nanye ni abiranshimishije kabisa. Ubwo Garasi ati caba dapfuye barongera bakabona na koko. Ruiza ati ubuse kweri muracyafitanye inzika we. Maze Grace nawe ati uyu mujama sinzigera mubabarira habi na gato. Ubwo nanjye nari kose koko uracyakomeje Gara. Ubwo Ruize nawe ati ariko se koko Gara ubundi Jimmy yagukoreye iki koko cyatumye umurakarira bigeza aho ngaho. Grace ati sha Jimmy yureba nigire kwigurira miti uyu mukaboti kansangemo umukaritasa nkandagire nimbi mubwira aho kumbwira ngo sorry ahitambwira nabi sha umurezi nanga n'ukuntu yiyemera no mu karitasi. Mbega umukobwa Grace yari umuhanga mu kubeshya shaho. Urumva inkuru yose yese ahimbara. Ubwo nanjye ni akusigarana n'ubura cyandakariye koko. Grace atisha sinzi rwose niba nzigirana na kubabarira. Ubwo maze imitambwira ni shambabarira rwose tubirangize. Ubwo Ruize twari twamugurije atazi ibiri kujya mbere abaravuza ati Gra n'ukuri mubabarire ibyo si ibintu bikomeye byatuma rwose ukomeza kumubikira inzika. Ubwo Grace nawe ahita aseka arangije ati naramubabariye rega kuva wa munsi wa mbere tuvugana kuri telefone yawe zari brag rega narindi kugira ngo nyine mwibutse. Ubwo twakomeje kuganira hashize nk'iminota nka 30 Ruiza barambwiye ati ngiye kugura mitiyu rero mwihangane musigare muganira ngendaje. Ubwo twaramuretse arasohoka dusigara ducecetse nka nyuma y'iminota nk'itanu tumaze kumenya neza yuko amaze gufunga igipangu. Garasa baravuza ati Jimmy wagize ngo byararangiye ariko hari ushaka wasohoka niba udashaka kugirira ibibazo hano. Ubwo nanjye ni ahubwo Gra masertifika yanjye cyangwa nararangiza kuvuga ahita seka cyane arangije ati si wambwiye se ngo nabwo ikeneye ngo nzayiteke nyirye. Umva Jimmy niba utekereza ko ngiye rwose niwe ubwoba na biriya bintu wambwiye uri muri ibeshya cyane. Umugabo wanjye namweretse ya mafoto rwose mubwira yuko ari umurwayi narindi gutera urushinge agashaka kumfata ku ngufu ndetse kandi na ya message yose namubwiye iby'aba ex banjye bose rero kwiriga uzimwereka nagishya na kimwe azabibonamo. Ahubwo niba utekereza neza haguruka utahe kuko umugabo wanjye aramutse agusanze hano warashatse kumufatira umugore we ku ngufu sha sinzi dakiyata kwica. Nta kintu kibabaza mu buzima kanashinguru mutima. Ubwo cyuma komeza tubwira ati mu byukuri nese ngira ubwoba mita mbiri cyo uyu mubiri wose mburi cyo mvuga n'icyo nkora. Ubwo maze Grace nawe itaguruka arisokira yigira hanze nakiri kintu nahise nkora nahise nanariza ibintu byose amaze kumbwira nuko nishyiramo akanyabugabo ndavuga ni sha uyu murezi ashobora kuba ari kunkanga abantu. Jimati nahise ninjira kuri Facebook kugira ngo Grace niyinjira abone ko ntamwitayeho habe na gato. Ubwo Grace mu kwinjira ahita yinjira mu cyumba ansiga muri salon njyenyine. Ubwo hashize nk'iminota nka 15 natangiye kwibaza niba koko Ruiza ari amunite gusa yagiye kugura birancanga. Ubwo maze kubera irungu ryari ritangiye kumfata mita mva kuri Facebook mbamamagaye nimero ya Ruize numviciyemo ariko irinda yikuraho atayifashe. Ubwo narongeye ndayihamagara numva ikintu ntari nigeze numva mbere gisa nkaho ari telefone kiri kuvibrira mu misego. Ubwo mpita nongera ndayihamagara ngo making sure koko niba ari yo ndi kumva. Ubwo koko phone irakomeza isonera aho ngaho mu misego ndibazani ariko se koko Ruiza yagiye kugura amayinite asiga telefone gute. Nakiri ikintu nakoze nahise nyishaka nyibona hagati y'imisego ibiri. Ubwo mu kuyifata nsanga umubebe yari yashyizemo rikodi nyagasani uziko bakoze inama koko. Ubwo nahise mfata iyo telefone mpita nsiba ibintu byose yari yadufashe nge na Garase ndangije mpita nongera ndarikodinga bundi bushyashya mpita nsohoka amamagara eva kuri telefone akimfata ati bro wageze y'amahoro se. Ubwo nanjye ni sha bro nageze y'amahoro ariko ibiri kumbaho ni danje kabisa. Eva itambwira ati man ntumbwire ko wagezeyo ukaba umaze kurya Grace. Ubwo nanjye ni Grace se ya mamani umva se uzi ukuntu amaze kunera ubwoba. Eva itambwira ati aguteye ubwoba gute se mwana
Narinzi ko nguru rwose mumaze kuba incuti agwaye na certificate yawe. None ngaguteye ubwoba. Ubwo nanye ni wapi man? Sinzi ukuntu rwose Louise asohotse abeshye ngo agiye kugura amayinite da. Ubwo nsigarana na garase muri saro. Sinzi ukuntu rwose mwatse certificate yanjye abarambwiye ati ubwo nyine mitamusubiramo ibintu byose yambwiye nuko maze Eva itambwira ati man. Nukwitonda. None se niye mpamvu uvuga ko Louise yaba yakubeshye bro? Ubwo mitamubwira ni man. Impamvu ni kuvuga ko yambeshye nuko yavuze ngo agiye kugura amayinite. Ahubwo agasiga telefone iri kuri recording mwana. Eva itambwira ni man uwo mu bebiko numva ari hatarira gusa nyine kigaragara nuko mwese atabizera. Ntago yizera ibintu mwamubekiweho na garasi. Ubwo nanjye ni man. Iyo namuhamagara nuko rikabakambayeho. Reka nkureke rero musa. Ubwo raza kumbwira nyine mu gutahatu. Ubwo nahise mukupa nisubirira muri saro. Ubwo ntegereje nk'iminota 5 wiza baraje mu kwagira barambaje ati ese namaze kugenda garasi ahita gusiga wenyine muri saro koko. Ubwo nanjye ni nta kibazo pe. Ariko nyine wasanga yararushye yahise ajya kwiryamira. Ubwo Louise ati shaso ni ukuri pe natinze nyine. Hari umuntu mu nzira twahuye arantinda na msosori kabisa babe. Ubwo nanjye mitabwira ni nta kibazo babe. Louise twakomaje kuganira nk'iminota nka 40 yose. Ubwo birangiye barambwiye ati ariko Jimmy ko hari ibyano tuba twigiriye kwiganirira biri private ko hari ibyo nshaka kukubwira garasa atari kumva. Ubwo maze ndamubwira ni ewana nta kibazo kabisa. Ubwo Louise ahisaguruka ajya kubyutsa garase aramubwira ngo azadusezere. Ubwo garase nawe itamubwira ati sha nananiwe pe nabwo nabaherekeza gusa nyine mugira urugendo rwiza. Ubwo naye ndamubwira nawe wana nakibazo ruhuka gra. Ubwo twese dusoka Louise anwara muri ka kamodoka ke tugenda turi kuganira anjyana mu gapabu kari kari hafa aho ngaho maze twicara mu kumba twenyine tumaze kwaka icyo kunywa ndetse n'icyo kurya abarambwiye ati nwese Jimmy urataha i Kigali cyangwa urarari no. Ubwo maze nanye ni wapi kabisa ndarari naha ngaho. Ubwo maze Louise ati ah kumbe wafite famiye. Ubwo maze nanjye ni sha niwe wenyine mfite kabisa inanga twavuga nyine ambwira ko araza kumfata. Ubwo Louise ati rero Jimmy icyo nashaka kukubwira nagira ngo mbwire bro wanjye agushakira akazi keza mu ruganda papa yamusigiye uze wibera inahangaha ibintu byo guhora rimwe nawe mu kwezi rwose ngiye nabwo binyura. Ubwo maze nanjye ni babe ko numva se ntara. Ubwo narangiza kumubwira ahita aca mu ijambo ati umva Jimmy nyumva neza ndakwinginze ndakwizeza ko bro wanjye rwose azaguha akazi keza kandi rwose karamusikata nabonetse nakubwirira zimwe mu nshuti zari za papa zikagushakira akazi kandi keza babe nyizera rwose wowe bakumira akazi keza sibyo babe. Ubwo nanjye ni nduva rukubanze rumuna akabiha umwanya akabitekerezaho ariko nyine bizaterwa n'akazi kazaba kabonetse. Louise ati none se Jimmy wishimiye kuguma ku mushahara umwe udahinduka koko urumva bihagije ko twajya duhura rimwe mu kwezi abantu bitegura kubana. Ubwo maze nanjye ni shashiri nakizatuma nyine nakora ku kazi niba hari ikintu kiziyongera ku mushahara nari nsanzwe ndi guhembwa. Ubwo Louise ati wow babe. Ubwo ahise amobera aranje amagapeke turakomeza turaganira biratinda. Jimatinga nyuma y'iminota 50 nahisemo amagara tante nko mu minota 10 nawe abangezeho. Ubwo maze nsezera Louise tuhita dutahana n'uwo mutante. Ubwo umunsi wakurikiyeho Louise twarahuye mbere yuko naho i Kigali. Ubwo turongera turaganira. Ubwo nagarutse Kigali nko mu masaha 7 gutyo. Iminsi yarakomeje iricuma nge na Louise rwose tukajya tuvugana kuri telefone. Ubwo hashize ibyumweru bibiri sinibuka umunsi neza yamamagaye arambwira ati Jimmy sha bro wanjye yari yakwemereye akazi keza ku buryo rwose wari kuzagihembwa nk'ibihumbi 700 ku kwezi ariko garasi yaje kubijyamo amubwira rwose ibintu byinshi bibi kuri wowe none bro wanjye yisubiyeho. Ubwo nanjye mitabwira ni ngo iki babe. Louise ati nyine babe Grace yabwiye bro wanjye kakuzi cyane ko we rwose icyo ubushaka ari amafaranga gusa anamubwira ko bigeze no kukwirukana muri kampani wakoreraga igisenye wibye amafaranga mbese nyine urumva na kindi bro yari kwita kora. Ubwo ndangije ni Grace niwe muntu uri kunywa ibyo bintu. Ubwo Louise nawe ati sha Jimmy nuko nyine bimeze kabisa. Ubwo nanjye ni none se babe wowe ibyo yavuze wabyizeye. Ubwo Louise ati sha nuko nakubeshye Jimmy ngenda kwizera cyane kandi nubwo ibyo ngibyo ari kuvuga cyangwa se ibyo yavuze byaba ari ukuri kuri njye rwose ntacyo byantwara kuko nagukunze cyangwa se nkukunda ntitaye kuhashize hawe pe. Ubwo maze nanjye ni sha babe nukuri nago numvaga ko garasi yaba agezeho kumbuza amahirwe nk'ayo ngayo. Louise ati umva rero nkubwiza ukuri babe garasi tumureke ahubwo nyine navugaye nimwe mu nshuti papa yari afite yambwiye ko ntacyo yanyima rwose agifite akazi kawe ngo karahari icyo akeneye ni ukukubona mukaganira ukamwereka ibyo ushoboye. Ubwo nanjye ni nukuri nagira we babe ako kazi se gateye gute
ubwo Ruiz ati sha nyine afite amahoteli nahangaha yambwiye ko rwose ngo akeneye umuntu umufasha management ndetse n'undi muntu wamufasha mu bijyanye na marketing ubwo nyine wowe azaguha ko washobora ubwo maze nange ni wow nukuri harakabaho yaduhuje pe none subwo ngubwo naza nka ryari ubwo Ruiz ati sha nyine waza nka rendi muri kino kimwe rwazaza nakibaza ubwo nange ni saba nari binzakora ibishoboka byose magere babe ubwo Ruiz ati saba babe I'm glad kongera kukubona ubwo maze nange ni sha nukuri nange nuko pe babe saba rero I love you Ruiz ati I love you more Juma dokumenti zino nkuru agira ati Ruiz akimara kumvugisha nahise mpamagara Eva mubwira byose amaze kumbwira nuko ahita ambwira ati man nari nzi ko garasi rwose mugiye kwiyunga none icyakora cyose ni ugushaka kugira ngo mwebwe mushwane buri gihe ubwo nanjye ni man uriya mukobwa rwose yaranyobeye pe ubu kweri turi adufaranga nitwe turi gutuma akora ibi byose Eva itambwira ni hoya man ikimubabaza buriya rero nuko plani zose yagiye gupangaho zagiye zipfa nyeka ko yashakaga kugukorera ikintu kizakubabaza mu buzima bwawe ariko kikaba kitarakunda cyangwa se cyaranze ubwo mpita mbwira Eva ni man ariko garasi ni umuhombyi ameze nka shitani pe ashaka yabireka ubwo Eva itambwirana imana ngiye rero ndi garasi nakureka pe kuko nubundi ubwoba rwose yaguteye burahagije bro ubwo nahise nseka ndanyije ndamubwirana imana rega afite ikindi ashaka ah bro rero nta minute menshi mfitemo reka nkukupe nari bituri kumwe umusa ubwo mpita mukupa jima komeza tubwira ukuntu kuwa mbere yahise ajya mu ntara kwa Ruiz ati ubwo twarahuye duhurira mu mujyi mu byukuri twaherukanaga mu byumweru bibiri byari bishize twari dukumburanye birumvikana nk'abantu bakundana nubwo nta minsi myinshi yari ishize ari ku rukumbuzi nago rwari kubura ubwo nyuma yo guhura ati shasheri nari gukumbuye pe ubwo maze nanjye ni babe akakanya koko 2 weeks zonyine ubwo Ruiz ati eh ubushatsi kuvuga ko utarunkumbuye rero ubwo nanjye ni aha nge maze natangiye kugukumbura igihe nicaraga mu modoka ngiye ku vino ubwo Ruiz ahita aseka arangije ati umva babe sinshaka ko garasi menya kuri inaha nabyo ashobora kubijyamo bikahita bipfa reka twirebere hano tuba twigiriye kwirira ubuzima nubundi ejo nibwo uzajya kubonana n'uwo mu boss sibyo ubwo maze nanjye nabwira nti nari babe ubwo twese twinjira mu modoka ye arangije barambwiye ati rero Jimmy boss ngo umwanya wa management yamaze kuwutanga ngo asigaye umwanya wa marketing ubwo mpita mubwira nti eh babe ko nize business management ibintu bya marketing koko nzabishobora ubwo Ruiz ati Jimmy ntukagire ikibazo rega amahoteli yahangaha abasanzwe yifitiye abakiriya bazwi wowe icyo ugomba gukora ni ukuvugana nabo ariko nyine ukongeraho nakawe ku buryo biyongera transport yo nago zayigereye ikibazo hano bahita baguha imodoka y'akazi kandi rwose nanjye nzajya nza kugufasha hari ibi babe ubwo nanjye nisha nta kibazo kabisa nzagerageza ese ubundi babe nzajya mpembwa nkangahe ubwo Ruiz ati sha nyine ni hagati y'5,000 ndetse n'5,700 ubwo nanjye ni wow ubwo Ruiz ati sheri erega ndashaka kuhindura ubuzima ukareka kuba wa Jimmy wa undi twari tuzi wa undi wakoraga 3,000 twonyine ubwo twakomeje kuganira tugeze kuri parage tujya mu kivu turoga turakina dutumiza ama bia turanywa ubwo Jimmy ati uwo munsi rwose uri mu minsi nishimiye mu buzima bwanjye kuva nabaho uri mu minsi nishimiye mu buzima bwanjye kuva nabaho Jima komeza tubwira tubwo bwije rwose nta muntu bishaka ngo burya ko kumwanzu y'ibihe birazwi ko ari amasaha ubwo twaratashya abanza kugeza kwa tantaho nari ndi muri iyo minsi ubwo maze nawe arataha ajya iwabo mu gitondo nyuma yo gufata breakfast nahise njya gushaka inkweto mu mujyi kuko rwose izo nari nazanye nago nari gutinyuka kuzijyana imbere y'umu boss nari ngiye gusaba akazi nageze mu gasantire nka saa 3 ubwo amaduka ya mbere yacuruzaga inkweto amwe yari yatangiye gufungura ubwo mugenda nifashe urukweto rwa mbere nangiye kubaza ibiciro fone yanjye yahise isona mu kureba nsanganira Ruiz umpamagaye maze mu kumufata baravuze ati umva Jimmy ni garasi ugamagaje fone ya Ruiz ariko nuko penda kwinyinze kuko ibyo mwamagariye birihutirwa cyane ubwo nanjye ni ngo iki ubwo garasi nawe ati Jimmy ndabizi kuri muri uno mugi ihute dusange ku bitaro Ruiz agize ikibazo gikomeye cyane ubwo nanjye ni what Ruiz abaye iki kubiye bitaro se kandi aha rero akaba ari nayo episode ya 7 y'ino nkuru irangiriye
Reka nizere ko amazuko na subscribe niba uri mushyaka kuri uno channel kugira ngo utazaje ucikwa n'inkuru mbageza umunsi kumunsi. Nitwa Rufa Sam ndabakunda cyane. Tubonane muri episode ya 8. Stay tuned.